Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data nejejwe n'Imana mu mutima wanjye wo kubona umwanya mwiza nk'uyu wo gusangira namwe ijambo ry'Imana. Ibi ni ibintu byiza kandi ni ibintu by'ingirakamaro, ni ibintu tugomba gukunda no kubyubaha. Ijambo ry'Imana rero turaryubaha cyane kuko ryabayeho tutarabaho kandi ryakoze umurimo ukomeye n'uyu munsi riracyawukora, kuko ni ijambo ry'Imana nyine, kandi muzi ko Imana yacu ntihinduka uko yari iri kera n'ubu niko iri. Ijambo ryayo rero ntabwo rijya risaza, ijambo ryayo rihora ririshya, ijambo ryayo rihora riduhindura, ritugira beza, tuva mu bwiza tujya mu bundi, kubera ko ijambo ry'Imana ni ukuri. Nshimye Imana rero ko hari ijambo nyine yampaye ngo dusangire, nabyita nk'impuguro kuko biba bikenewe mu gihe nk'iki. Dukeneye guhugurwa n'ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe gushikama mu byo twemeye, kubigumamo no kugira ishyaka ryo gukora ubushake bw'Imana tuyobowe n'ijambo ry'Imana. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana nahawe, reka tubanze dusenge. Mana ndagushimye kuko uri Imana nziza, uri Imana idukunda urukundo rwinshi, imbabazi zawe nyinshi utugirira Mwami nizo tuma tudashiraho. Mana ineza yawe turayibona ibihe byose. Ndagushimye rero kubw'uyu mwanya mwiza utugejejemo wo kumva ijambo ryawe Mana. Uyu ni umwanya w'ingirakamaro, imitima yacu rero iyo guturiza imbere yawe twumva icyo ushaka kutubwira, kandi izi mpuguro zigiye gutambuka Mana zitugirire umumaro, zidufashe muri uru rugendo, muri iyi nzira twatangiye, inzira y'agakiza. Ijambo ryawe rigiye ritubera itabaza, rigiye ritumurikira kugira ngo tubashe gukomeza urugendo. Urakoze rero Mana. Njyewe ugiye kuvuga Mwami ntabari njye, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Njyewe nciye bugufi nkubere igikoresho, ubundi wowe uvuge Mwami. Twese tukumve kandi tukumvire, kandi icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Hari ijambo ry'Imana rero Imana yampaye nshaka ko dusangira. Turarisoma muri Tito igice ni cya kabiri, turasoma umurongo wa gatatu, uwa kane n'uwa gatanu. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Tito kabiri, duhere ku murongo wa gatatu, dusome n'uwa kane n'uwa gatanu. Haranditse ngo, n'abakecuru nuko ubabwire bifate nk'uko bikwiriye abera, batabeshyera abandi, badatwarwa n'umutima n'inzoga nyinshi, bigisha ibyiza kugira ngo batoze abagore bato gukunda abagabo babo n'abana babo, no kudashayisha, no kwirinda gusambana, no kwita ku by'ingo zabo, no kugira neza bagandukira abagabo babo, kugira ngo ijambo ry'Imana ridatukwa. Aha ngaha niho tugiye guhugurana. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi riribanda ku bagore. Guhugurana kandi niko byahoze n'abatubanjirije, kugira ngo bagire ubuzima bwiza, kugira ngo bubake ingo zikomeye. Akenshi nuko byacaga mu bintu byo guhugurana, kugirana inama, kwigishanya, kugira ngo abantu bafatanye mu by'ubuzima, kuko ntabwo biba byoroshye cyane. None igihe duhagazemo ntabwo ari igihe cyoroshye, niyo mpamvu impuguro n'ubundi zikenewe. Kubera ko abatubanjirije mu by'ukuri izo mpuguro zarabafashaga. Njya ntekereza na kera cyane, ijambo ry'Imana ari kiza, nta tekinoloji yari iriho, ndetse gusoma no kwandika ntabwo byari bizwi na bose, ariko abantu barahuraga bagahugurana. Ndanabikunda cyane, bagahugurana. Aha rero ni Pawulo yabwiraga Tito, amubwira uburyo azajya ahugura abantu mu byiciro byabo: abasaza, abakiri batoya, abasore,
abakecuru urumva ko hano bavuzwe yewe n'abasaza baravuzwe hano havuzwemo n'abagore bakiri batoya nuko uvuga rero ngo impuguro ni ngombwa iyo tugize umugisha wo kugira abaduhugura batugira inama n'umugisha ukomeye kuko burya iyo umuntu adafite umuntu umugira inama ngo amuyobore amukosore amubwire ibyo agomba kwirinda amubwire ibyo agomba guharanira amubwire ibyo agomba gukomeraho iyo umuntu adafite umuntu nk'uwo umuba hafi ngo amugire inama biba ari ikibazo aha rero Pawulo yabwiye Tito ati n'abakecuru nuko ubabwire bifate nk'uko bikwiriye abera batabeshyera abandi badatwarwa umutima n'inzoga nyinshi bigisha ibyiza abakecuru abakuze ngo birinde ibisindisha noneho bigishe ngo bigishe ibyiza umurongo nashatse kutuvugaho cyane ni uyu wa kane uvuga ngo kugira ngo batoze abagore bato gukunda abagabo babo n'abana babo no kudashayisha no kwirinda gusambana no kwita ku by'ingo zabo no kugira neza bagandukira abagabo babo kugira ngo ijambo ry'Imana ridatukwa aha niho nashatse kutuganira cyane kubera ko hangati to yari mabwirwa ko agomba guhugura abagore bakuze ngo bigishe ibyiza kandi babe nyine intangarugero kugira ngo batoze abagore bakiri batoya ehe aha ni navugaga ko abantu babakeneye abagira inama abagore bakiri batoya reka nanjye mpagarare muri uwo mwanya okay wo guhugura abagore wenda sinava ngo bakiri batoya wenda ngenda avuga muri rusange ariko n'abakiri batoya bumvireho cyane cyane kuko izo mpuguro barazikeneye cyane ko ababakuriye hari inararibonye baba barusha experience mu byingo ari nayo mpamvu guhugura aba ari byiza kugira ngo wenda ibyo umuntu waba yaraciyemo cyangwa se ahageze abwira abari inyuma ye abari muri iyo nzira kuyikomeramo nabo no guhagara bashikamye kugira ngo nabo bubake neza okay sinzi wenda ko ndi buhagaraye muri uyu mwanya w'abakecuru nyine tito yavugaga ariko nanone ntabwo ndi mutoya nanjye guhugura abakiri batoya nduba nabikora ubwo rero abantu ingo muri iki gihe zifite ibibazo kandi hari umukozi w'Imana wigeze kubyigishaho aravuga ati intambara batubanjirije barwanaga ntabwo arizo turi kurwana muri iyi minsi ni ukuvuga ngo ibibazo bigenda bihindura isura ari nayo mpamvu n'impuguro nazo zagombye guhinduka urumva uko abatubanjirije bahugurwaga mu kubaka ingo zabo no kubaha abagabo babo no kuganduka bitandukanye n'ibyo twabwira byo muri iyi minsi uti kubera iki kubera ko urugamba abo muri iyi minsi bari kurwana rutandukanye cyane n'urwo abakera barwanaga reka mvuge ku kintu cyitwa iterambere ni ukuvuga ngo iterambere turaryubaha turanarikunda tekinoloji turayikunda turayubaha kuko igeza abantu kuri byinshi ariko reka mbabwire nanone ibibazo bijyanye nayo bigenda byiyongera ari nabo nashaka kuvuga ngo intambara abakera barwanye ntabwo arizo abo uyu munsi bari kurwana ari nayo mpamvu no mu mpuguro tugomba kujya duhugurana kugira ngo turwanye ikibi turwanye icyasenya umuryango turwanye icyasenya ingo dukurikije n'aho ibihe bigeze ndumva ndi mu mwuka rero wo guhugura abagore nibona hawe muri iri jambo mu buryo bwo kubaka ingo neza kuko hano haravuga ngo kugira ngo batoze abagore bato gukunda abagabo babo n'abana babo ni ukuvuga ngo iyo ugiye gushaka mu by'ukuri mpamya ntashidikanya ko umubare munini w'abashakana baba bakundanye mu ntangiriro baba bakundanye uretse wenda abajya mu rukundo bafite imibare ibyo bacunze ariko si benshi abo ngabo reka twe kubitaho cyane si benshi cyane ariko mu by'ukuri abantu bajya kubakana bajya gushingana urugo baba bakundanye umuhungu abakunze umukobwa bakunze umuhungu bakumva ko bagomba kurushinga noneho rero
iyo bamaze kubakana bamaze gushinga urugo satani ni umugome abashaka ibintu byose byabinjirira kugira ngo bibabuze amahoro bibabuze umunezero bibabuze rwa rukundo batangiranye satani agenda acoka mutuntu ayo mayeri ya satani rero niyo tuba dushaka kuvuga ngo kugira ngo abantu bayavungure noneho bakomeze barwanye satani kugira ngo bahunge begere imana nayibegere niko ijambo ry'imana rivuga murwanye satani nawe azabahunga mwegere imana nayo izabegera imana idufashe cyane no kuvuga ngo mutangira mukundanye rwose pe mbona ibintu ari amahoro mugakomeza mwagira umugisha imana ikabaha abana ni byiza munezero ukiyongera munezero ngiye mvuga ko iyo abana baje munezero wiyongera bitandukanye n'abavuga ngo iyo abana baje ngo umugore ngo urukundo yakundaga umugabo ngo ruragabanyuka ngo n'ubwo akarushyira ku bana oya njye ntabwo ariko mbibona kuko iyo umuryango wagutse ahubwo urukundo rwagombye kwiyongera mugore mugukunda abana Imana ibahaye ugakunda n'umugabo kuko Imana yanyuze muri uwo mugabo nyine ugira abana ukabirebera muri iyo shusho mugukunda abana ugakunda n'uwo baguhaye ukamwubaha ijambo ry'Imana yavuga ngo abagore bakuze batoza bato kuganduka gukunda abagabo babo gukunda abana babo kugandukira abagabo kugira ngo nyine bubake ingo nziza ni ukuvuga rero ngo mudamu mugore nugira amahirwe ubona Imana iguhaye abana jya wishima ushima Imana unezerwe ukunda abana ariko ukunde na papa wawo mubone muri iyo sanse ko yatahaba abana ntiwari kubagira ntabwo numva ko umuntu yakunda abana kurusha papa wabo oya ugomba kubakunda bose kuko ni iby'igiciro gikomeye ni kwa ngo abana urabafite ariko hari ubaguhaye ubwo ugomba gukomeza kumukunda no kumugandukira wareba n'abana ukababonamo ishusho ya papa wawe kandi koko niko biri Imana idufashe cyane ntabwo wakunda abana gusa ngo urukundo rukire ku bana papa wawe ngo umureke oya mukunda ahubwo kurushaho kubera ko sinzi uko nabisobanura kubera ko abo bana wumva ngo wakunda baturutse kuri we Imana ikugirire neza ikindi nshaka ko duhuguranaho kandi kigenda kibangamira abantu muri iki gihe nabikomojeho n'ikintu cyitwa iterambere reka mbabwire bene data ingo nyinshi ziri gusenyuka cyane kubera ibintu by'amatelefone bya fone kuko muri fone habamo ibintu byinshi umuntu wese ubu ngubu navuga ngo nkurikije abari kunyumva cyangwa bazanyumva umuntu aba afite telefone izo telefone rero mu by'ukuri njye ndi kubwira abagore izo telefone ntizikababeshye ngo nubona wenda umugabo ahuze wumve ko byacitse ngo nubona umugabo ari muri telefone wumve ko byacitse oya telefone iriho ikora ibintu byinshi ibyo ayikoresha niwe ubizi ngira ngo kwirirwa ugenzura cyane no gushaka gucukumbura ushaka kwitesha umutwe kandi no gushaka impamvu zitari ngombwa mwaganira neza mu buryo bwiza ariko ikintu mbona ndahugura abagore ikintu cyo gushaka kugenzura cyane no gucukumbura ntabwo ari cyiza kuko iyo watangiye kugenzura deja uwo mutima wo gushaka kugenzura no gushaka gucukumbura no gushaka guhishure ngo ubishwe muri telefone no gushaka kumenya ibirimo n'icyoze uwo mutima iyo waje haba hajemo ikindi kintu cyo gukeka kandi gukeka ni icyaha kandi uwo mutima iyo waje wo gukeka satani arahuririra nawe akazana ibibazo akabikomeza noneho n'ikitari ikibazo akagihindura ikibazo n'umuntu utari ikibazo akamuhindura ikibazo wenda umuntu ubonye muri kontakite z'umugabo wawe kubera ko uri gucukumbura cyane bishobora kuba ibibazo kubera ko deja wamaze kubyishyiramo ushyizemo uwo mutima niba ushyiramo uwo mutima rero wo kugenzura no gushaka gucukumbura satani nawe arahinjirira kwereke ko harimo ibibazo Imana idufashe cyane ndagira ngo abadamu mubohoke ibintu byo kugenzura no gucukumbura ntabwo ari byiza uribabariza umutima uravunika kandi atari ngombwa niba koko ari mu ngeso zitari nziza no muri telefone wenda birimo wa uko akomerekana n'abahe mu by'ukuri
wowe uhagaze mu murongo umwe wo kutabyitaho no kuboro ariko wenda wayitanga kuko umugore we nawe ni umugabo wawe ushaka kumubwira we ibyo bitagenda n'ibyo byose ariko icyo nanga nuko uhorana uwo mutima wo guhora ugenzura nuko ngo umuntu uhora umugenzura urukundo ruragabanyuka ntabwo ukimukunze kuko ahubwo uri kumukeka guhora ukeka umuntu yaciye aha yanditse ibi ari kwandikirana nande ibiki byose aho niho Satani yinjirira urukundo rukagabanuka ubwo rero nagira ngo amatelefone ye kubatwara umwanya mushaka ibintu byo kugenzura ntabwo ari byiza ahari wambwira uti se none se ngewe kwa ngenzura none se ngiye kuca ashaka kumenya wenda uwo turi kuvuga nawe ibiki byose ariko urumva nawe aravunika wowe kiranuka no muri telefone niba ngombwa ujye uvugisha ukuri naja no kugenzura kugenzure na kazi ke ariko woweho ndikubwira abadamu turi guhugura n'abadamu ni ukuvuga ngo gerageza gutuza cyane ko ufite inshingano zo kurera abana no kubakunda no gukunda papa wabo noneho nujya mu byo kugenzura ba bana hari bimwe bitari bukunde kubera ko umutima wawe ujyanye ahandi hantu Imana idufashe cyane hari undi muntu twigeze kuganira urumva imitima y'abantu ntabwo iteka imwe arambwira ati ariko hari ikintu ugiye kimbabaza ati kubera iki umugabo adashaka kumpostinga nabyo bibaho ntabwo ajya mpostinga kandi ngenda mpostinga ngiye bikambabaza ese ni ukubera iki kandi njya abona namupostinze reka mbabwire ntabwo duteye kimwe nta nubwo dukunda kimwe nubona umugabo atagupostinze nta kibazo kirimo reka nkubwire bizaba ikibazo nubona hari undi yapostinze sibyo aho byaba ari ikibazo byanakubabaza wanamubaza impamvu ariko niba nta wundi yapostinze akaba nyine ngo atagupostinze mu by'ukuri bagira rwinshi baba bari mu biri byinshi imishinga ibintu byinshi cyane gushaka amafaranga nta n'umwanya hari babona ariko kurakara umutima ukabyimba umugabo ukamwanga ngo ntabwo yapostinze urumva uvunikiye ubusa ndego nkugura ba mama uri kuvunikira ubusa byaba ikibazo ndabisubiramo byaba ikibazo ubona hari undi yapostinze ubona hari abandi yapostinze wakakwihorera ariko niba ubona nta bandi yapostinze nawe nta mpamvu yo gupostinga ubwo ni uko ameze nyine ntabikunda tuza ukomeze umukunde ukunda abana n'inshingano zawe ariko bikwiye guta umwanya ngo umugabo ntiyapostinze wowe niba ukunda gupostinga mupostinge wenda ikindi kibazo wagira wanambaza keretse wenda avuga ati sinshaka kupostinga umugabo navuga ati sinshaka kupostinga wenda aho haba harimo akabazo ntange ndabyemera kuko ni umugabo wawe nawe uri umugore we bo hari abantu bakunda gupostinga hari n'abatabikunda hari n'abagore badapostinga hari n'abagabo badapostinga hari n'abandi bapostinga hari n'ababipfa urumva imitima iratandukanye bo umugabo we ati sinshaka kupostinga aho nanone haba hari ikibazo kuko niba ari umugabo wawe mwarashakanye mwarasezeranye mwarabyaranye ukaba wishakira kumupostinga uri proud ye nta n'impamvu y'uko yabikubuza aha ngaha ndagira ngo abantu be kujya bapfa ubusa turi guhugurana kugira ngo ingo zubakwe neza abantu ntibapfe amatelefoni ntibapfe utuntu duto niba umuntu atagupostinze ariko ni umugabo wawe nawe umugore we kandi murabana murarira abana murakorera urugo n'ibyuze ubwo rero ni kandi tayi gato cyane katagombye kubatwara umwanya iyo hari abantu bafite imitima yoroshye abantu bafite imitima nk'iy'abana ugasanga urababaye urakariye umugabo wawe kandi hari abana ugomba kurera ugomba kwereka umunezero ugomba kwereka ibyishimo none abana barakubona ubabaye barakubona utishimye ni ikibazo gikomeye abana bagomba kubona wishimye abana bagomba kubona wishimanye n'umugabo wawe abana banezezwa no kubona mwishimye ni icyo abana baba bashaka ntabwo rero byaba ari ikibazo none abana ukuntu ubabaye warakaye warakariye umugabo cyangwa se urimo umubwira nabi imbere y'abana ni ikibazo gikomeye ahangaha turi guhugurana nk'uko Pawulo yabwiye Tito ati ubwire abakecuru bitware neza bigishe ibyiza kugira ngo bigishe abagore bakiri bato ibyo gukunda abagabo babo no kubagandukira no gukunda abana babo no kubaka ingo neza ingo nziza ubwo rero Satani yinjirira ahantu rwose ubona atagumye no kwinjirira akinjira mu kantu gato akantu kakaba ikibazo ikindi nabonye gituma ingo zubakwa neza ni kuganira ukaganira n'umutware wawe
najyaga mbihuguza abantu cyane mbibwira n'urubyiruko n'abajya gushaka n'ababwira nti mu by'ukuri ni ngombwa ko abantu bamenyana bakabwizanya ukuri umwe akabwira undi ibyo akunda n'ibyo yanga undi nawe akabwira undi ibyo akunda n'ibyo yanga iyo maze kubwizanya ukuri umwe akunda ibingi barabyanga undi akunda ibingi barabyanga urumva kubera ko muri abantu babiri hari ibyo mudahuza hari ibyo ukunda wenda we adakunda hari ibyo wanga wenda we abikunda icyo gihe rero hari iki ubworoherane ubworoherane ushaka kubwira umuntu uti nyamara ikintu singikunda kandi we wenda yagikundaga uri ubworoherane ku mpande zombi niba kwihangana wenda byanze ndakubwira abagore waba urabwiye umugabo uti wenda iki singikunda ariko abona kiramunaniye nta mpamvu yo kumwanga cyangwa se no kwivovota habaho ubworoherane mu byukuri yambwiye ko wabikunda ibingibi none njyewe ntabwo mbikunda ese hakorwa iki ubworoherane kandi icyo nsaba abagore cyane cyane ni ukoroha kuko twaremanywe koroha kugira impuhwe kugira imbabazi uwo ni umutima tugomba kwiremamo byanze bikunze niba utabifite ubisaba imana mutima wo koroha mutima w'imbabazi niba ubona umutware wawe hari ibyo adakora neza mworohere kandi ukomeze kumukunda kandi umubabarire ibyo ni byo byubaka ingo kandi nujya kubaka nyine ujye ugende no kuri principe nkunda abantu bagira principe nziza bajya kubaka akavuga ati uko byamera kose nasezeranye kubana karamata nzakora ishoboka byose ngerageze hamwe no gusenga kandi Imana izamfasha iyo wafashe umwanzuro umeze gutyo rero kubana karamata ni ukuvuga ngo uba wiyemeje no kwihangana nkunda abadamu bihangana kandi ubona binakomeye ari naho no mu rubanza bizaba ikibazo turi imbere y'Imana kuko nugera imbere y'Imana uzashaka kuzana ibisobanuro impamvu byananiye nuko byemeze gutekereza ariko uzi ko hazaboneka undi ku ruhande wahanganye n'ibiruta ibyawe kandi akihangana azaboneka aho rero niho Yesu nyine azakubwira ko mugenzi wawe yahuye n'ibyo wahuye nabyo kandi warihangana aho ngaho Imana ihadusobanurire ndashaka ko abadamu baba determine mu kubaka akavuga ati mu by'ukuri njya kuva iwacu njya gushaka nariyemeje kubaka Imana yampaye umugisha impa abana n'abatarabona bihangane Imana irabatanga ariko nagiye njya kubaka nta n'impamvu yo gusenya ugahagarara muri uwo murongo Satani yazana ibitero hirya n'ino cyose ati no ukajya ubwira Satani no njye niyemeje kubaka kandi nzubaka uko byamera kose ubwo rero abadamu turasabwa koroha kugira umutima w'imbabazi gukunda abatware bacu gukunda abana twabyaye kuba proud yo kuba mu ngo no kuba ibyitegererezo ingo nziza zifite umugisha zifite umunezero kandi ngira ngo mudamu yabihagazemo neza no mu kwihangana hari igihe bibyara umusaruro reka mubwire mama niba mu by'ukuri wumva ufite ikibazo kandi kikuremereye ukabona gikomeye senga imana kandi wiyemeze kubihagaramo neza byaze bikunze imana dusenga iratabara imana izagutabara kandi uzakomeza wubake kandi uzabibona ko igutabaye yego nta mpamvu yo kubivamo nta n'impamvu yo kuvuga ngo ndabona ibi ntabyihanganira ijambo ry'imana rivuga ngo nta kigeragezo nzatuma kikugeraho utakwihanganira jyaho abantu wantera ubwoba aho hantu hantera ubwoba kuko hari igihe tureba umuntu tukabona ari guca mu bintu bikomeye abantu bose babireba ukabona bamwe barashaka no guca batamuvugishije kubera urugamba ari kurwana kubera ukuntu bazi ingorane ahura nazo ariko mu by'ukuri Imana ijya kubyemera yari izi ko azatsinda aho hantu ngiye narahafashe cyane havuga ngo nta kigerageza Imana yaduha tutabasha kukihanganira hari abantu Imana ibona ko bafite imbaraga bagaca mu bikomeye kandi bakabihagararamo neza kandi koko bikomeye abandi babiri bakavuga ati ntabwo birangiye nabishobora mana yanjye ntabwo nabivamo singiye kubeshya wabishobora we ko kiyabishoboye Imana yaramwitegereje isanga ibyo bintu yabihagararamo mwene data niwe uri guca mu bikomeye nuko Imana yabonye ko uzabishobora ntutetereze Imana ntuyitenguhe bihagararemo neza usenge ubake urugo rukomere aha rero ndi guhugura abamama nanjye nk'umumama ndi kubabwira nanjye nibwira kubera ko nanjye birandeba izo nshingano nanjye ndazifite zo gukunda umutware wanjye no kumwubaha no kumugandukira no gukunda abana banjye
nkuba ku rugo nagize ushigano ziko nzifite kandi ziko ngomba gusenga nkabihagararamo neza ubwo rero na nibyo mbifuriza namwe guhagarara mu nshingano neza ukumva ko kubaka atari ugukina kubaka ntabwo ari ugukina ntabwo ari imiteto ntabwo ari iminyenga gusa uya muririmbyi yararimbye avuga ngo nyura mu mataba nyura mu misozi ngaho hose niko harushya mutima wanjye ngo ariko njye asaba uwiteka nawe ntatinda kunyumva nuko nguko rero biba bimeze ubwo rero ni ukuvuga ngo mu by'ukuri tubihagararemo neza twubaka ingo zacu twagize umugisha ndikubwira wubatse twagize umugisha hari abatarawugira ubwo rero tubihagararemo neza kuko urugo ni umugisha kugira urugo ni umugisha kugira umuryango ni umugisha kubaka umuryango ni umugisha kuko umuryango niwe base umuryango ni igitorero imiryango ni igihugu imiryango turagomba kuyifata neza ubwo rero bamama mubihagararemo neza buri wese ahagarare mu nshingano buri wese akunda uwo mutware akunda abana be agaragaza umunezero ajya azana amahoro mu rugo umunezero yewe niyo umuntu yaba afite umunabi niyo umugabo yaba ari umunyamushiha ibyo byose ariko umugore ategetswe kuzana amahoro mu rugo amahoro mu bana akagira urugo rwiza bitewe nawe umugore akamenya kwakira abashyitsi akamenya akagira umutima w'ubwenge kumenya uko avuga kumenya uko asubiza kumenya uko abaza ni ikintu gikomeye kumenya uko uvuga kumenya uko ubaza kumenya uko wifata bisaba ubwenge Imana idufashe rero Imana ibaho umugisha mu gutega amatwi ijambo ry'Imana reka tubihagararemo neza kandi Imana nayo izadufasha Imana izatugororera Imana igiduha umugisha tukabibona kubwo kwihangana Imana igitanga umugisha kubwo kwihangana Imana ihindura ibihe kubwo kwihangana Imana ihindura amateka murabizi gusa icyo nabasaba ni ukwihangana mu kubaka ingo nziza mukabihagararamo kubera ko umuntu aba yarabyiyemeje ari isezerano yagiriye imbere y'Imana aba agomba kurihagararamo neza Imana ibambere umugisha ndabakunda kandi izakomeza duhugurane uko Imana izajya idushoboza tunasengerana cyane kugira ngo dukomezanye muri uru rugendo kandi duhumure tuzagerayo reka dusenge Imana turagushimye kubwo ijambo ryiza aje ijambo ririmo impuguro cyane cyane zirebana n'abagore kugira ngo babashe guhagarara mu nshingano bakunde abo bashakanye nabo bakunde abana bo bubake ingo nziza babihagaremo neza barangwa no kwihangana n'urukundo no gusoza inshingano nk'uko babisabwa urakoze rero ijambo rizafashe benshi imitima ya benshi izahemuwe kandi benshi bazafata ingamba zo kubikomeramo neza kugira ngo ijambo ry'Imana ridatukwa niko hano byanditse ngo tugomba kubikora neza kugira ngo tudatukisha Imana urakoze rero Mana mwuka wera natuyobore adufashe adushoboze guhagarara mu nshingano neza kugira ngo tudatukisha Imana urakoze rero icyubahiro kibi cyawe Imana byose bisabye mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti ya Imibabaro